Ngo ni inyuma gato yaho nari ndi kwitambukira kuri iyi mihanda. Yewe, ko hari hashize iminsi tutabonana, icyumweru cyose. No mu gihe nari ndimo nitembera kuri iyi mihanda, nagiye kubona. Ariko sha, ngo nawe ufite Imana. Ngo ni nyuma gato yahavuze ngo nawe ejo niyimera nka Kirisizi muzanyemera. Wowe ubwawe iyo uririmba bumva bitaguteye ikibazo? Oya, nta kibazo mba mfite. Ha? Nta kibazo mba mfite. Ngaho ongera uturi imbere ka korasi gato k'indirimbo yawe. Inyikirizo. Numva no guhora iruhande, numva amuri iruhande. Ngo nuko uyu mwana wo mu karere ka Muhanga yagiye ku ishuri yambaye iniforume ya polisi ayikuye iwabo, kandi se ntiyigeze aba umupolisi. Ubu se ari guhigwa bukware nyuma y'uko uyu mwana yavuze ko se abyambara nijoro agiye mu Snake you. Ndakuyotse. Nk'umugore wawe umufasha yaguciye inyuma, wamubabarira? Yabaho kereka niba afite isambu rusororo. Yabikoze azi ko na Le monde part en couille. Non, c'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ça. Là, le truc. Eh oui! Jesus! Oh no. Harya nyabi washaka gukora iki? Washaka gukora iki? Nuko Nyagiso nawe ashaka gusohoza umuhungu mugenzi we. Ese we, ibi namwe mwarabibonye cyane? Njye wabibonye njyenyine. Ntabwo twari tuzi ko ino mico Nyaxo ayigira. Biriya bintu kwifata byari byakunaniye ku buryo mu bantu ushaka gusoma umuhungu mugenzi wawe. None se we, aka ko mwarakabonye? J'ai du mal à imaginer ça. Là, le truc. Numva ko undi mwana aje kundeba, wambwirana ishati yanjye. Numva ko undi mwana aje kundeba mu byo ku ishuri. Ntuntere umwaku uwo mwana mwigana gutwise. Le monde part en couille. Non, c'est-à-dire, Ngaho ndebe. Ni hano tugiye kuganira n'uwo bita Dore Imbogo. Dore Imbogo ni so no ku icano yawe uyishyiremo ushaka ikikubeshaho. Twahoze turi bagufi, twanga ababitwibutsa. Viewers, apologize. I'm continue. Mvuye Igikondo nimugoroba, uwo mwana ntabwo muzi. Umuntu yari yanyereye. Urumva? Nuko Ntabwo neze kumenya n'umwana wanjye, ntazamumenya. Tubwire nk'icyifuzo ufite, ni iki wasaba nk'Abanyarwanda muri rusange, cyane nanjye ubwanjye mbwira ubundi urifuza ko Icyifuzo nasaba Abanyarwanda: turi imbobo, turabizi, turabangamira abaturage, turabizi, ariko tuba twabuze uburyo. Ariko mudukorere ubuvugizi. Ese kubyara ni ikosa?